Noheli nziza na mukaso. Natwe sister, basi umunsi mukuru uraje. Umunsi mukuru na mukaso yagusize urusenda mu kabuno. Reka nkubwire karya, tugiye kugukoreraho umunsi mukuru. Umunsi murawunkoreraho gute se? Nka gutyo. Nese ko utangiye kunkubita? Oh my God. Ah, umunsi mukuru! Nizere ko utagiye kumbwejagura umbwira ibintu by'umunsi mukuru. Jya kubibwira bene wanyu, niho babikeneye. Ese abantu mwabayemo? Ese wa mugabo, kuko ifuriza umunsi mukuru bibaye ikibazo? Umunsi mukuru sha warasubitswe. Ntukajya unzana ibyo. Iyo umbwira umunsi mukuru naburaye, ngiye no kubwirirwa. Ubonye niba umbwira ati nzu ujya kumpa ibyaraye, ko wenda kwa shobuja byaraye, hanyuma subiza gute nyine ko nagiye kukubwira iyo mpamvu? Ariko kuki utuntu tw'uduhirimbiri dufite udutwe tumeze nka bafure y'imisozi, ariko tugira amagambo? Ahubwo se mwarariye iki mwa? Byaraye n'iby'imbwa zaraje mu dusorori tuzigaburiramo. Ako niba usangira nazo, keka ko nanjye nsangira nazo. Nubwo ndi umutindi, ntabwo nsangira n'imbwa sha. Ntabwo usangira n'imbwa, ariko usa nazo. Ariko uriyo n'umurizo, nubwo ejo bundi nawuciye. Umurizo se wawucishije? Ishoka. Wari wayikuye? Kwa Nonsiya. Hanyuma se warayimushubije? Narayimushubije nyine. Gusa nta maraso yari ariho? Yari ariho. Ahubwo ikibazo, amaraso nakuye mu murizo wawe, izindi mbwa zarayihumurije zihita zipfa. Ese wa mugabo? Ziba karya rwowe. Reka nkubwire rero, n'ikindi gihe n'undi munsi n'indi saha utazongera kuza umenyera abantu bakasira mu gitondo. Ubu ngubu mwakuneye, sinzi niba ndi buwukire. Turashize, urabona atari satani. Ikigoryi unagikubita ibi korusa gusa. I don't want peace. I want problem. Ah, Noheli nziza abakobwa. Noheli nziza na mukaso. Natwe sister, basi umunsi mukuru uraje. Umunsi mukuru na mukaso yagusize urusenda mu kabuno. Hakundi karya, reka nkubaze, niba ubyukiye mu gitondo isake zikakubika mu maguru ugenda mu muhanda mu munsi mukuru, umunsi mukuru abantu bibabara, umunsi mukuru n'ubigera. Narinje kubifuriza umunsi mukuru. Umunsi mukuru ugakurura agahanga ku rutare, umunsi mukuru usuri hehe? Urabona umuntu aribabare, umunsi mukuru si uwo. Mbese ntabwo ufite icyo uri buryo ku buryo wakambirisha agahanga gutya? Akari bwa imitwe wese ubukiriye, urabona aricyo ufite nyine kinyereka. Urajya ku muhanda ukigure nk'ibiro nka bitatu by'ibirayi, ugende wicare upige agafiriti, wicare urye ku mutuzo. Kwakarya karibwa n'umunsi bakagurwa buje wese, ndabigura icyo amafaranga wampaye. Reka nkubwire karya, tugiye kugukoreraho umunsi mukuru. Umunsi murawunkoreraho gute se? Nka gutyo. Nese ko utangiye kunkubita? Oh my God. Umunsi mukuru wavuga gasi, urawumva ute se? Umunsi mukuru urawumva ute? Byo kuza kubwejagura ku bantu gusa, cyangwa harabyibona isake zose barazibaze, niwe ugiye kuzajya umunsi mukuru ntiri kugenda neza. Ni umunsi mukuru mwiza rero. Urimo satani sha. Kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko buzima. Biratangiye umunsi mukuru. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe. Urongera kuvuga umutwe ndahita nkumena ase birata. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power.